tugira amahirwe uyu mwanya imbere y'Imana yo kwinjira muri uyu munsi wera w'isabato dushima izina ryayo kandi ni iby'ukuri koko dufitiye amahoro imbere y'Imana izina ry'Imana yacu rihimbazwe ni iby'agaciro kubona abantu bangana gutya banejejwe no kuza gutangira isabato umunsi wera w'Uwiteka kandi uwo munezero ntabwo ari njye ufite genyine umunezero no mu ijuru urahari ko mu isi igeze ku rwego tuyibonaho hari abantu bafitiye Imana inyota izina ry'Imana yacu rishimwe aya materaniro ni amateraniro adasanzwe kandi impamvu adasanzwe si uko arimo abantu badasanzwe ahubwo ni uko ari ayo mu gihe kidasanzwe aya materaniro turi kuyakora mu gihe bigaragara rwose yuko umwanzi mu mbaraga ze arwana inkundura nyamara kuko Imana ari iy'amahoro ntabwo Imana ikora nka Satani ibintu by'Imana ibikora mu mutuzo igakorana n'abantu babyishimiye babikunze nk'uko tuza kubibona nongeye kugira amahirwe kuri uru rubuga naherukagaho ntabwo hashize igihe kinini ubwo twiganaga seri y'ibyigisho byavugaga ku minsi mikuru y'Uwiteka ngize kandi amahirwe mboneye umugisha imbere y'Imana gutangiza amateraniro nanone agiye kumara igihe cy'icyumweru muri kumwe n'umuvandimwe Alain Mucyo ntabwo ari ubwa mbere jye nawe dukoze amateraniro hamwe kandi aho twagiye dukora amateraniro hose twagiye tubona ibimenyetso by'uko turi kumwe n'Imana ubwo rero ndabishimira Imana ko uyu mwanya twongeye kuwubona izina ry'Imana rihimbazwe aho twakoreye amateraniro kandi turi kumwe twahuraga nanone n'intambara zikomeye zikomotse kuri Satani ndasaba Imana ngo ubu ngubu intambara twagiye duhura nazo ze kuboneka maze tubonere umutuzo muri aya materaniro maze azagere ku musozo twese dushima izina ry'Imana mu izina rya Yesu twongere twicishe bugufi dusenge Mana yacu udukunda uri mu ijuru mbega ukuntu ari iby'agaciro kuboneka mu maso yawe muri uyu mugoroba isi iri mu mwijima w'icuraburindi abantu bamaze guta ibyiringiro bageze ku rwego batagitekereza yuko uriho ntabwo bagitekereza yuko uri umuremyi wabo ariko uyu mwanya turongera guhumuriza abari kuri uru rubuga tubibutsa yuko hari Imana umuremyi wacu uri mu ijuru waremye ibyo tubona n'ibyo tutabona mu minsi itandatu maze ku munsi wa karindwi twinjiyemo akaruhuka none dufatanyije nawe kuruhuka uyu munsi w'isabato hamwe n'ingabo zo mu ijuru n'abagukunda mu yandi masi kugira ngo twese tunezererwe urukundo rwawe waturemye udukunze kandi vuba bidatinze ugiye no kutwimura mu bwami bwawe aho icyaha kitazongera kuboneka ukundi ngaho rero igarura imitima yacu cyane twomatane nawe umwuka w'Imana akorane n'ubwenge bwacu mu izina rya Yesu amen Imana yacu ihimbazwe tugiye kwigana icyigisho muri kubona ahangaha ndashaka kumenya yuko icyigisho mukireba kandi turakiga dutuje ntabwo turi bwite ku masaha cyane ngo tumere nk'abirukanka ahubwo turagendana umutuzo
kugira ngo twumve icyo Imana itubwira muri iki cyigisho. Mbese icyigisho muri kukibona, Imana yacu ihimbazwe. Tugiye kwigana icyigisho kivuga ngo kwiyegurira Imana burundu inshingano y'umuntu wese ushaka kujya mu ijuru. Kwiyegurira Imana burundu inshingano y'umuntu wese ushaka kujya mu ijuru. Muri Zaburi 145, murongo wa 18 na 19 haranditse ngo Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira mu by'ukuri bose. Mbese namwe aya magambo meza muri kuyabona. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose. Ijambo abamutakira ririmo inshuro ebyiri. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira mu by'ukuri bose. Azasoza ibyo bamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize. Haleluya. Aya magambo aranejeje, by'ubwanjye aranejeje mu mutima, ko Uwiteka ubwe yivugiye yuko ari hafi y'abamutakira bose, ariko n'abamutakira mu by'ukuri bose. Azasohoza ibyo bamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize. Abo bantu rero ni abagirira Imana inyota. Muri Zaburi ya 42, murongo wa 3 haranditse ngo umutima wanjye ugirira Imana inyota, Imana ihoraho. Nzaza ryari ngo ngaragare mu maso y'Imana? Mbese nawe umutima wawe ufitiye Imana inyota? Niba ariko bimeze, azasohoza ibyo ushaka, kandi azumva gutaka kwawe agukize. Zaburi ya 63, murongo wa 2 kugira wa 5. Mana, ni wowe Mana yanjye, ndazindukira kugushaka. Umutima wanjye ukugirira inyota, umubiri wanjye ugukumbura mu gihugu cyumye, kiruhijwe n'amapfa kitagira amazi. Mbese reka mbabaza, namwe murabibona yuko igihe tugezemo mu by'umwuka igihugu cyarangije kuma, isi yumye. Mbese namwe murabibona. Maze umunyezaburi ati, Mana, ni wowe Mana yanjye, ndazindukira kugushaka. Umutima wanjye ukugirira inyota, umubiri wanjye ugukumbura mu gihugu cyumye, kiruhijwe n'amapfa kitagira amazi. Uko niko nagutumbiriye ahera hawe, kugira ngo ndebe imbaraga zawe n'ubwiza bwawe. Kuko imbabazi zawe ari zo gukundwa kuruta ubugingo, iminwa yanjye izagushima. Uko niko nzaguhimbaza nkiriho, izina ryawe ni ryo nzamanikira amaboko. Aya magambo ni amagambo meza. Ni amagambo agaragaza umuntu wiyeguriye Imana rwose. Ati, uko niko nzaguhimbaza nkiriho, izina ryawe ni ryo nzamanikira amaboko. Zaburi 143, murongo wa 6. Nkuramburira amaboko, umutima wanjye ukugirira inyota, nk'iy'igihugu kiruhijwe n'amapfa. Amasezerano Imana yasezeraniye abayubaha, bayigirira inyota, agiye gusohozwa mu maso y'isi yose. None wakwibaza ngo abayubaha ni bande? Tegeka kwa 2:6, murongo wa 5 haranditse, ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose, n'ubugingo bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. Umuntu umeze gutyo niwe wubaha Uwiteka. Ni uzataka Uwiteka akamubwira ngo ndi hano, akamutabara. Ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose. Ukundisha Uwiteka Imana yawe ubugingo bwawe bwose. Ukundisha Uwiteka Imana yawe imbaraga zawe zose. Ibi ni byo byitwa kwiyegurira Imana burundu. Kandi umuntu wese ufite igitekerezo kiri munsi y'iki ngiki ntabasha kwinjira mu bwami bw'Imana.
imbaraga yakoresha zose umwanya yaba arimo wose uwo muntu azinjira mu bwami bw'Imana. Niba udakundisha Uwiteka umutima wawe wose, ngo umukundisha ubugingo bwawe bwose, ngo umukundisha imbaraga zawe zose, ibyo waba ukora byaba imirimo y'idini, imbaraga zose waba ubikoramo, ntuzinjira mu bwami bw'Imana. Ugana Yesu, paji ya 32. Abantu benshi barabaza bati, nabasha kwiyegurira Imana? Mbese iki kibazo nawe urakibaza? Mu baduteze amatwi hari uwibaza iki kibazo, nabasha kwiyegurira Imana nte? Aya magambo ari mu kugana Yesu, paji 32. Kuko uwiyeguriye Imana wenyine niwe uzinjira mu bwami bwayo. None iki kibazo umwuka w'ubuhanuzi agiye kuduha igisubizo, kuko buri wese aribaza ngo nabasha kwiyegurira Imana? Wenda waba ushaka kwiyegurira Imana ariko kuko ufite intege nke mu mutima, ukaba uri imbata yo kutizera, ingeso za kamere zikubuza kwitandukanya n'ibyaha, amasezerano yawe n'imigambi yawe bimeze nk'uwafata umusenyi akawubohamo umugozi, ntubasha gutegeka ibitekerezo byawe n'igishinja cyawe n'irari ryawe. Uko wibuka amasezerano yose wishe n'umuhigo utahiguye, bituma ucika intege, ukiheba, ukibwira yuko Imana itabasha kukwemera, ariko ntukwiriye kwiheba. Icyo ukwiriye gusobanukirwaho n'imbaraga yo kwitegeka uko ingana, kuko rero imbaraga itegeka kamere yose y'umuntu n'ububasha bwo guhitamo. Byose bigengwa n'ubushake bw'umuntu. None ngiye kubabaza ikibazo, mwese hari udafite imbaraga yo kwitegeka? Ngiye kubabaza ikibazo, mwese hari udafite imbaraga yo kwitegeka? Niba rero nta udafite imbaraga yo kwitegeka, bivuze yuko twese mu bari aha ngaha dushobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Niba usobanukiwe n'imbaraga yo kwitegeka uko ingana, ko ariyo mbaraga itegeka kamere yose y'umuntu ubasha bwo guhitamo, ubwo rero ubushake bwawe ufashe icyemezo cyo guhitamo Imana, baho nk'uwahisemo Imana. Imana yahaye abantu umudendezo wo guhitamo, bawuherewe kuwukoresha. Ntiwabasha guhindura umutima wawe, ntiwabasha kandi kwitera icyifuzo cyo gukunda Imana, ariko icyo ubasha cyo ni uguhitamo kuyiyoboka, ukemerera Imana kuyobora ubushake bwawe, kuko aribwo izagukoreramo igasohoreza ubushake bwayo muri wowe. Niho kamere yawe izitegekerwa n'umwuka wa Kristo, akaba ari wugirira irari ibitekerezo byawe bigahuza n'ibye. Ibi rero nibyo Dawidi yavugaga muri Zaburi. Wowe niba uzi yuko umuntu wese Imana yamuhaye imbaraga yo kwitegeka, imbaraga Imana yaguhaye yo kwitegeka no guhitamo, hitamo Imana, ugendere mu nzira yayo. Uko guhitamo wagize niko kuzatuma Imana iza gukorana nawe. Ariko wivuga ngo wahisemo Imana, ubusa niwe umuntu yahisemo aya materaniro ntaze kuyakurikira, ariko akavuga ngo ariko aya materaniro ndumva nyakunze ariko ntaze kuyakurikira, umwuka w'Imana yakorana nawe binyuze mu yihenze. Nyamara benshi bifuza kwiyegurira Imana bikaguma mu magambo gusa, ntibatera intambwe yisumbuyeho yo gufata icyemezo. Kugana Yesu, paji 36 aranditse, kwifuza kwera ni byiza, ariko rero iyo bigarukiye aho ntacyo bimara. Benshi bazazimira nubwo bifuza kandi bakiringira ko bazaba abakristo, ntibamasha kimwe ngo begurire Imana ubushake bwabo, ntibahitamo kuba abakristo bamaramaje. Nugenga ubushake bwawe, ukubaho kwawe kuzahinduka ukundi rwose. Iyo weguriye Kristo ubushake bwawe, uba wifatanije n'ububasha buruta ubw'ubutware bwose n'ingoma zose. Buriya igihe cyose abantu bavuga ngo baratsindwa ku ngingo runaka, nuko baba batariyeguriye Imana burundu. Kandi niba uri mu kazi, iyegurira Imana burundu n'abo mukorana babimenye. Niba ari mu rugo, iyegurira Imana burundu n'abo mubana babimenye. Hari icyo bizaba bikurinze, hari intambara runaka uzaba utsinze kubera yuko umwanzuro wafashe kandi ukawugenderamo
bituma umuntu wese akubona akakubaha kandi akagutinya. Ariko uzabona abantu bitwa ko ari abantu b'Imana, ariko iby'abandi banyabyaha bakora nabo babikora ku buryo badatinya kubabwira. Ugasanga nk'umuntu ahantu ari ntabwo batinya kumubwira amanyanga ngo ayakore, kuko baramurebye babona uwo muntu ntahatandukaniye n'abandi bapagani. Ariko iyo wahisemo Imana, hari n'imyanzuro imwe ab'isi bafata ntibirirwe bayikubwira, bakaba babizi neza ko ibyo bintu ntacyo bakubwira, kuko bazi yuko umwanzuro bafata ntuzafatanya nabo, no kuwusinya ntuzawusinyira. Icyo gihe ukaba wihesheje umudendezo mu maso y'Imana. Mbese ibi bintu birumvikana? Iyo weguriye Kristo ubushake bwawe, uba wifatanije n'ububasha buruta ubw'ubutware bwose n'ingoma zose. Uzagira imbaraga iva mu ijuru yo kugukomeza, maze kandi uko uzajya wiyegurira Imana niko uzajya ubashishwa kugira ubugingo bushya, ari bwo bugingo bwo kwizera. Umuntu wiyegurira Imana burundu niwe witwa umuntu w'Imana, kandi abo ngabo nibo Kristo yitayeho. Vuba bidatinze abo ngabo nibazaza guhamagara akabatwara. Iki cyigisho kibereyeho kugira ngo ube muri uyu mubare, kandi tubonye yuko amahitamo gusa ugira. Niba uhisemo gukurikira Kristo, ngaho gendera muri we. Ijambo umuntu w'Imana rikoreshwa muri Bibiliya rishaka kuvuga umuntu wahisemo gukurikira Imana imuyobora hose ku bushake bwe, akumbira amategeko yayo yose abikunze. Imibereho ye nta ishingira ku guhanga amaso iby'isi, ahubwo ahora ahanze amaso ibyo mu ijuru. Uyu muntu ibyo atunze byose ni iby'Uwiteka, kandi anezezwa no kubikoresha umurimo w'Imana. Ntaterwa ubwoba n'ingaruka zizamuzaho mu by'ubu buzima, kuko yakurikiye Imana. Uyu muntu kandi yitwa umwana w'Imana, akitwa imbata y'Imana cyangwa inshuti y'Imana. Mbese mu bantu bari aha ngaha, mwaba mwatangiye kugira igitekerezo mu mitima cyo kuba abana b'Imana, cyo kuba imbata z'Imana no kuba inshuti z'Imana? Kugira ngo tubyumve neza, tugiye guhera ku bakurambere mu kwizera. Ntibyagomberaga ko umuntu aba afite ubumenyi bwinshi ku Mana, ahubwo byajyanaga n'uko akoresha umucyo afite. Turibanda cyane kuri Enoki wagiye mu ijuru adapfuye no kuri Mose wabanje kunyura mu rupfu, ariko turaza no kureba n'abandi. Hari impamvu iki cyigisho Imana yifuza yuko cyumvika. Uyu munsi hariho intambara zidasanzwe aho abantu bari, haba mu kazi, haba mu rugo, haba mu makaritsiye abantu batuyemo. Ariko nta kibazo ubundi abantu bagakwiye kugira niba ari abantu biyeguriye Imana burundu. Kubera ko amasezerano y'Imana, Imana yasezeranye gufasha abayiyeguriye burundu. Ariko ayo masezerano ntareba umuntu wiyeguriye Imana by'igice. Ibyanditswe bivuga kuri Enoki uburyo yagendanaga n'Imana, kuko yari yarayiyeguriye burundu. Bakurambere n'abahanuzi, page ya 47 isubiye gatatu, nakoresha verisiyo ya PDF, haranditse ngo Henoki byanditswe ko yabayeho imyaka 65 maze abona kubyara umuhungu, nuko agendana n'Imana imyaka 300. Muri icyo gihe Henoki yakundaga Imana kandi agakomeza amategeko yayo. Yari umwe mu ntungane zishikamye mu kwizera, kandi bakabura urubyaro rw'isezerano. Mu magambo yaturukaga mu kanwa ka Adamu, yahigiye igitekerezo kibi cyaranze amateka yo gucumura k'umuntu, n'uburyo ubuntu bw'Imana bwagaragariye mu isezerano ryayo, maze yishingikiriza ku mucunguzi wagombaga kuzaza. Ariko umuhungu we w'imfura amaze kuvuka, mwite kuri aya magambo, umuhungu we w'imfura amaze kuvuka, Enoki yageze ku rwego rusumbyeho, yateye intambwe yo gushyikirana n'Imana biruseho. Yasobanukiwe neza ibyo asabwa n'inshingano ye nk'umwana w'Imana. Ubwo yitegerezaga urukundo umwana akunda se, mwite kuri ibi bintu. Ubwo yitegerezaga urukundo umwana akunda se, uburyo yiringira ko ntacyo yaba bari kumwe, ubwo yumvaga mu mutima wasabwe n'impuhwe kubw'uwo muhungu we w'imfura, byamwigishije icyigisho gikomeye cyane ku byerekeye urukundo ruhebuje Imana ikunda abantu. Ubwo yatangaga umwana wayo n'icyizere abana b'Imana bagomba kugira data wo mu ijuru. Uyu munsi
n'igihe umuntu wese agomba kugaragaza ko yahisemo Imana cyangwa atayihisemo. Muzabona yuko intambara abantu bafite mu mitima ni intambara zigaragaza yuko batigeze biyegurira Imana burundu. Nyamara uyu mwanya Imana irashaka kuyiyegurira kugira ngo igaragaze gukomera kwayo binyuze mu byiza yakorera muri wowe amaso y'isi yose abire. Nuko urwo rukundo rutarondoreka rutari baringa rwagaragariye muri Kristo rumubera impamvu y'amasengesho ye yakumanywana nijoro, kandi agambirira mu mutima we guhishurira urwo rukundo abaturanyi be. Mwabonye ko yagambiriye mu mutima we ahita agira kugambirira n'ibyawe imyanzuro iza gufatwa hanyuma igomba gushingira ku kugambirira wagize, maze Imana ikabona aho ihera uko bigaragaye ko bikoze ku bushake bwawe. Abakurambere n'abantuzi paje ya 47 isubi ya 4 haranditsemo Enoki ntiyagendanaga n'Imana mu nzozi cyangwa mu bitekerezo gusa, ahubwo bagendanaga mu nshingano ze zose. Ubwo no mu kazi harimo, ndashaka kugira ngo ndebe ko mukuriki, no mu kazi Enoki yagendanaga n'Imana. None se abantu mu kazi bari babizi ko Enoki ari umuntu w'Imana? Uyu munsi ntambara ufite zikomoka kutigeze wiyegurira Imana burundu. Kubera ko hari ibibazo byinshi bitugeraho bikomoka ku myitwarire dusanzwe dufite, ku buryo muzabibona yuko umuntu rimwe iyafashe n'umwanzu abantu batangira kubireba bavuga ati nawe se wagiye muri ba bandi, ariko iyo abantu bagutekerere nka wa wundi imbere y'igihe abantu barakureba bakakwihorera. Nigeze abanyamwigendaho ngo yitandukanye burundu n'abaturanyi be kuko yari afite umurimo yagomba gukorera Imana mu bari mu isi mu muryango no mu mibanire n'abantu, kandi nk'umufasha n'umubyeyi, inshuti n'umwenegihugu. Enoki yari umugaragu w'Uwiteka udatezuka. Enoki yari umugaragu w'Uwiteka udatezuka. Umutima we wahamanyaga n'ubushake bw'Imana kuko abantu babiri ntibajyana batasezeranye. Niko byanditswe muri Amosi 3. Kandi yakomeje kugendana n'Imana kiranutse kugeza ku myaka 300. Hari abakristo bake bakwiyemeza gukora batyo baramutse bamenye ko bashigarira igihe gito cyo kubaho cyangwa ko Yesu ari hafi kugaruka. Nyamara uko ibihe byahitaga niko Enoki yarushagaho kwizera no kugira urukundo. Ngiye kubabaza ikibazo tutari twagira he. Enoki yari abizi ko azamara imyaka 300. Enoki yari abizi ko azamara imyaka 300. Ndabona igisubizo mwakibonye. Niba atarazi ko azamara imyaka 300 ubwo Enoki yagendanaga n'Imana ryari? Ndashaka kumenya yuko ibi bintu mubyitaye. Yagendanaga n'Imana buri munsi atitaye ku munsi w'ejo, akagendana n'Imana uwo munsi, iby'ejo bikabara b'ejo. Uyu munsi ntambara abantu bafite ni ejo nzamerane, iby'ejo birakureba. Iby'ejo wabihari Imana. Wowe hagara mu ruhande rw'Imana uyu munsi nka Enoki, iby'ejo ubirekera Imana. Niguhakura mu kejo izakora n'iby'ejo. Abantu benshi biteguye kuva ku Mana. Urubyaro Imana yaguhaye rukaba impamvu yo kuva ku Mana, uvuga ngo mbese aka kazi ni nkareka abana bazabaho gute? Niwe ngiye kubaza ikibazo. Abo bana niwe wabaremye? Ku buryo byagutandukanya n'Imana ukavuga ngo kugira ngo ndengere abana, ndashaka kurengera abana maze nsuzugura Uwiteka. Enoki yari umuntu ufite ibitekerezo bihamye n'ubumenyi bw'ikirenga. Enoki yari afite ubumenyi bw'ikirenga, afite n'ibitekerezo bizima, kandi atari ibitekerezo bijagurika ahubwo ibitekerezo bihamye hamwe, kuko yagiraga umugisha wo guhishurirwa n'Imana ibintu bidasanzwe. Nanone kandi kuba yaragiranaga umushyikirano uhoraho n'ijuru agamije gusobanukirwa gukomera n'ubuziranenge by'Imana, yari umwe mu bantu bicishaga bugufi cyane. Uko yarushagaho komatana n'Imana niko yarushagaho kubona intege nke, niko yarushagaho kubona intege nke ze no kumva ari mubi bikabije.
ntabwo intoki yigeze yumva nk'umukiranutsi, ntabwo yigeze yiyemera ngo yumve yihagije, ahubwo yahoraga yicishiriza bugufi imbere y'Imana, kuko yari abizi neza ko uw'Imana iha ubufasha ntugaragaza yuko adashoboye. Niyo mpamvu hari ikintu mugiye kubona muri iyi minsi, abantu bazagaragara banesheje n'abantu abantu batekerezaga yuko abantu baciye bugufi. No mu gihe cya Yesu nuko byari bimeze, abantu bagaragaraga nk'abaciye bugufi nibo bahagaze mu ruhande rw'ukuri, kandi niyo Imana yakoresheje mu kwamamaza ubutumwa bwiza. Muri abo ngabo muzabonamo abagore benshi. Kubera iki? Muriya muzabona yuko abagore bagira intambara nyinshi mu kubyara, mu kurera. Umugore atwita umwana amezi 9 ari mu ntambara z'uburwayi, yarangiza konsa umwana imyaka 2 cyangwa 3. Mwibaze icyo gihe cyose amezi 9 kongeraho imyaka 2 mu ntambara, uwo muntu ntabwo ababona umwanya wo kwiga ibyanditswe byera mu buryo buhamye nk'abagabo. Ariko muzatungurwa nuko no mu byanditswe byera mu bantu ku musaraba byagezeho Yesu agera ku musaraba bari bamuri hafi, harimo abagore benshi, ndetse n'igihe Yesu yazukaga yiyeretse Mariya Magdalena mbere y'intumwa y'abanaga nazo. Kubera iki? Kubera yuko uwumva ko ari umunyantege nke cyane niwe wishingikiriza ku Mana biruseho. Iryo hame rero, iryo ni hame Imana ikurikiza uhereye mu itangiriro kuzageza ku mperuka. Kurambere n'abahanuzi baje 48. Ahangayikijwe n'uko ubugome bw'abatubaha Imana bukomeje kwiyongera, kandi atinyishijwe n'uko ubuhemu bwabo buzatuma atezuka kubaha Imana, Enoki yaretse kwiyegereza abo bantu maze ahitamo kumara igihe kinini ari wenyine, yiyemeza kwirundurira mu gusabana n'Imana no gusenga. Umuntu wese udasabana n'Imana ngo asenge, uwo muntu azaneshwa. Ngiye kubabwira ikintu gikomeye mu byo nari maze kubabwira. Uyu munsi imiryango myinshi ifite intambara zikomotse yuko umugabo yafashe umwanzuro runaka n'umugore agafata umwanzuro runaka. Ariko ngiye kubabwira ikintu muzasuzuma kandi muzumire. Umubare munini w'igitsina gore kubera ubunyantege nke bwo mu mutima muzasanga mu miryango myinshi aribo bagiye bafata imyanzuro myiza mu miryango myinshi. N'uyu munsi intambara ziri mu miryango, n'umubare munini w'abagore bafashe imyanzuro avuga ati oya ibi bintu nge sinabyemera, ndabizi ko ndi umunyantege nke, ntabwo rongeye kwishyiramo ibintu ntazi neza, ahubwo ko agenda umunyantege nishingikirije ku Mana ibintu runaka nge ndabijyanze. Mbese ibyo bintu namwe mwarabibonye? Abibwira ko bahagaze rero ari abanyantege nyinshi, bishora mu bintu bikomeye badashobora kwikuramo, kuko batekereje yuko nta bufasha bundi bakeneye ku Mana, ahubwo bafite ubumenyi buhagije. Nyamara Enoki we uko yarushagaho komatana n'Imana niko yabonaga ari umunyantege nke, akumva kandi ari mubi bikabije. Umuntu rero wumva adakwiriye n'ukomeza kwishingikiriza ku Mana kurusha abandi bose. Ahangayikijwe n'uko ubugome bw'abatubaha Imana bukomeje kwiyongera, kandi atinyishijwe n'uko ubuhemu bwabo buzatuma atezuka kukubaha Imana, Enoki yaretse kwiyegereza abo bantu maze ahitamo kumara igihe kinini ari wenyine, yiyemeza kwirundurira mu gusabana n'Imana no gusenga. Nuko ategereza imbere y'Imana ashaka gusobanukirwa ubushake bwayo ngo abugenderemo. Kuri we isengesho ryari nk'umwuka w'ubugingo, yasaga nk'uwibera mu ijuru. Enoki yari yarahagaritswe umutima no gutekereza iby'abapfuye, we yibwiraga ko abakiranutsi n'inkozi z'ibi bazasubira mukungugu bose hamwe, maze ibyabo bikaba birangiye. Ntiyabonaga imibereho y'abakiranutsi nyuma yo gupfa kwabo. Mu iyerekwa rye Imana yamwigishije iby'urupfu rwa Kristo n'uburyo azagaruka afite ikuzo, ashagawe n'abamarayika bera bose aje gucungura abantu be ngo bave mu bituro. Ntiyabonaga imibereho y'abakiranutsi nyuma yo gupfa kwabo. Mu iyerekwa rye Imana yamwigishije iby'urupfu rwa Kristo n'uburyo azagaruka afite ikuzo, ashagawe n'abamarayika bera bose
aje gucungura abantu be ngo bave mu bituro. Yabonye kandi n'uburyo isi izaba yuzuwemo n'ibyaha byinshi ubwo Yesu azagaruka. Abona ko icyo gihe hazaba hariho abantu birata, mbese uyu munsi abantu birata barahari, hazaba hariho abantu bikakaza, uyu munsi niko bimeze, ishyanga ryuzuye inarijye rihakana Imana na Yesu Kristo nk'umwami, abantu bica amategeko kandi bagahinyura igitambo cya Kristo. Yabonye abakiranutsi bambitswe ikuzo n'icyubahiro kandi yerekwa inkozi z'ibibi zirukanwa mu maso y'Imana maze zirimbuzwa umuriro. Mbese aya magambo akurikira namwe muri kuyabona, ibi bintu byose amaze kubibona, Enoki yahindutse umubwiriza ukiranuka. Enoki yahindutse umubwiriza ukiranuka umenyesha abantu iby'Imana yamuhishuriye. Abubahaga Uwiteka basangaga uwo muntu w'intungane kugira ngo bafatanye mu mabwiriza Imana yamuhaye banasenga. Yakoze umurimo ku mugaragaro akabwira abashakaga kumwumva bose ubutumwa bw'Imana bw'imiburo. Umurimo we niwari ugarukiye gusa kuri bene Seti. Mu gihugu Kayini yari yarahungiyemo Imana niho uwo muhanuzi yasobanurira abantu ibitangaza yeretswe. Yaravuze ati, dore Uwiteka yazanye n'ibihumbi by'abera be aje gucira abantu bose urubanza no gushinja abatubaha Imana bose ibyo bakoze byose byo kuyisuzugura n'ibitutsi abanyabyaha bayitutse. Enoki ntiyatinyaga kwerekana icyaha. Ndagira mbere ko tugera ahantu twongere dusuzume amagambo yo hejuru. Icya mbere, Enoki yahindutse umubwiriza ukiranuka. Muri uko kubwiriza ntabwo yatinyaga kwerekana icyaha. Bangahe muri iki gihe turimo? Iyo umuntu ahagurutse akerekana icyaha nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, bavuga bati uyu muntu ararwanya itorero. Wowe se utabwira abanyabyaha ibyaha byabo ngo bihane, ni wowe uri kunze. Ubwo Enoki yigishaga abantu bo mu gihe cy'urukundo rw'Imana muri Kristo, yihanangirije abantu kuzibukira imigenzereze yabo mibi, abahanira ubugome bwariho kandi anababurira avuga ko nta kabuza bica amategeko bazacirwaho iteka. Mwuka w'Imana niwe wavugiraga muri Enoki. Ntabwo mwuka yigaragaje mu kuvuga iby'urukundo gusa, impuhwe n'ubudahemuka. Intungane ntizivuga ibintu byiza gusa, ahubwo Imana ishyira mu mutima no mu kanwa k'intumwa zayo ukuri kugomba kuvugwa kandi gutyaye nk'inkota yamujyaga. Niba utavuga icyaha mu izina ryacyo, umenye neza yuko utazinjira mu bwami bw'Imana. Niba hari icyo Imana yakumenyesheje ikoresheje ijambo ryayo ndetse n'ibyo ubona bigaragaza ubuhanuzi bw'iminsi y'imperuka, ukabona abantu badahagaze mu mucyo nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, icyo usabwa ni ukwerekana icyaha nk'uko Imana yanga icyaha nawe ukacyerekana nk'icyaha. Ariko niba uvuga ngo ntikoraho abantu batanyumva nabi, ntuzinjira mu bwami bw'Imana. Kurambe n'abantuzi paji ya 49. Imbaraga z'Imana zakoraga mu bagaragu bayo zumvikanye no mu bantu bumvaga. Bamwe baramwumviye kandi bihana ibyaha byabo, ariko abenshi baramukwena bikomereza inzira zabo mbi batishisha. Abagaragu b'Imana bagomba gushyira ubutumwa nk'ubw'abantu bo mu isi yo mu gihe giheruka, kandi ubwo butumwa buzahinyurwa bwe kwizera. Mbese uyu munsi ibyo bintu biriho. Abagaragu b'Imana bagomba gushyira ubutumwa nk'ubw'abantu bo mu isi yo mu gihe giheruka, kandi ubwo butumwa buzahinyurwa bwe kwizera. Abantu ba mbere y'umwuzure birengagije amagambo y'imiburo y'uwagendanaga n'Imana, ni nako urubyaro ruheruka rutazita ku miburo y'intumwa z'Imana. Mbese icyo gihe nicyo turimo cyane rwose. Enoki nubwo yakundaga gukora imirimo y'amaboko cyane, yakomeje umushyikirano we n'Imana ntiyawutezukaho. Mbese bangahe bazi ko gukurikira Imana bibabuza gukora? Nyamara Enoki yakoraga imirimo y'amaboko cyane, nyamara ntibyamubujije kugirana umushyikirano n'Imana ntawutezukeho. Uko imirimo yarushagaho kumukomerera, niko yarushagaho gusenga ashikamye. Yakomeje kwitarura abantu bose mu gihe runaka, kuba yaramaranye igihe n'abantu akora imirimo kugira ngo abone uko abaha amabwiriza kandi abere n'urugero. Yajyaga kwitarura akamara igihe ari wenyine
atarya kandi atanywa kugira ngo Imana imwungure ubwenge mvaju bwo gushyikirana n'Imana. Enoki yagiye arushaho kwerekana ishusho y'Imana mu maso ye harabagiranishwaga n'umucyo utangaje nka wa mucyo warabagiranaga mu maso ha Yesu. Uko yabaga avuye gusabana n'ijuru niko abatubaha Imana babonaga ijuru ribahatira kureka ibibi byabo binyuze muri we. Abantu icyo gihe baramusuzuguraga kuko atashakishaga ubutunzi bw'isi, ahubwo yari yararunduriye umutima we ku butunzi budashira. Yararangamiye umurwa wo mu ijuru, yari yarabonye umwami mu ikuzo rye hagati muri Siyoni. Umutima we, ibitekerezo bye n'ibiganiro bye byiberaga mu ijuru. Uko gukiranirwa kwiyongeraga niko yarushagaho gushaka kubana n'Imana. Ubwo yari akiri mu isi binyuze mu kwizera yiberaga mu bwami bw'umucyo. Hahirwa abafite imitima iboneye uko bazareba Imana. Imyaka 300 niyo Enoki yashakishije gutungana k'umutima kugira ngo ashobore kugendana n'ijuru. Mu myaka 300 Enoki yagendanye n'Imana umunsi ku wundi, yifuzaga kuba hafi y'Imana. Umubano we n'Imana warushagaho gukomera buhoro buhoro, umushyikirano urakura kugeza ubwo Imana imwijyane. Ahagaze ku rugabano rw'umudugudu uhoraho ashigaje gusa intambwe imwe ngo yinjire mu rurembo, none inzugi zirikingura. Urugendo yagendanye n'Imana igihe kirekire ku isi rurakomeza, maze anyura mu marembo y'umurwa wera. Niwe muntu wa mbere winjiyeyo. Ibura rye ryaramenyekanye mu isi. Ijwi ry'imiburo n'amabwiriza ryahoraga ryumvikana uko bukeye n'uko bwije ryarabuze. Ari abakiranutsi, ari n'abakiranirwa babonye igenda rye, bizeye ko yajyanywe ahandi, bizeye ko yajyanywe ahandi hantu ho kuruhukira imirimo ye. Abamukundaga baramushatse cyane nk'uko abana b'abahanuzi bashakishije rimwe, nyamara ntibamubonye. Nuko bavuga yuko atabonetse uko Imana yari yamujyanye. Imana yimuriye Enoki mu ijuru igamije gutanga icyigisho gikomeye. Byari akaga kuko abantu bari bihebeshejwe n'ingaruka mbi zitewe n'icyaha cya Adamu. Benshi baravugaga bati, bimaze iki kubaha Imana tugakomeza amategeko yayo kandi twese turi umuvumo dutegereje gupfa? Nyamara amabwiriza yatanzwe n'Imana kandi agasubirwamo na Seti. Enoki akaba urugero mu kuyashyira mu bikorwa. Yatamuriye umwijima aho umuntu ibyiringiro by'uko ubwo Adamu yazanye urupfu, umucunguzi wasezeranywe yazanye ubugingo no kudapfa. Satani yahatiraga abantu kwizera ko abakiranutsi batazagororerwa, kandi n'abakiranirwa ko batazahanwa, kandi ko bitashoboka ko abantu bakomeza amategeko y'Imana. Ariko binyuze muri Enoki, Imana yahamije kwibaho kandi kwigororera abayishaka. N'ubu ngubu muri iyi minsi, Imana igiye kwereka abantu bose kwibaho kandi ko kuba twarayihisemo tutibeshye izatugororera mu maso y'abari mu isi bose. Yerekanye ibyo izakorera abakomeza amategeko yayo. Abantu bari barigishijwe ko bishoboka gukomeza amategeko y'Imana, kandi ko nubwo abantu bashobora kuba hagati y'abanyabyaha n'inkozi z'ibibi, kubw'ubuntu bw'Imana bashobora gutsinda ibigeragezo maze bakabonera kandi bakabintungana. Mwumvise ibintu byose yigishaga, babonye icyitegerezo mu buzima bwuzuye imigisha bwa Enoki, kandi ukwimurwa kwe akajyanwa mu ijuru byabaye igihamya cy'ukuri ku buhanuzi bwe ko hanyuma ibyishimo, ikuzo n'ubugingo buhoraho bibikiwe abumvira, kandi ko gucirwaho iteka, ibyago n'urupfu byabikiwe abakiranirwa. Kubwo kwizera Enoki yarimuwe ngo adapfa, kuko yahamijwe atarimurwa ko yanejeje Imana. Enoki yabayeho imibereho yomatanye n'Imana ku buryo atari kwemerwa gutwarwa n'imbaraga y'urupfu. Niyo mpamvu abantu biyeguriye Imana muri iki gihe turimo biteguye guhagarara mu ruhande rw'Imana n'imbaraga zabo zose n'ubwenge bwabo bwose n'umutima wabo wose. Abo bantu umubare munini muri abo bantu ntabwo bazagerwaho n'urupfu. Urupfu rw'umubiri benshi muri abo bantu ntibazarubona. Mwakwibaza muti ibyo bintu subikuye, none se isi yagenewe imyaka ingahe? Tugeze ku mwaka wa kangahe? Igihe gisigaye uko kivugwa n'ibyanditswe byera
abari muri iyi generasiyo Yesu azasanga turiho kandi tumurebesha amaso. Rero biroroshye cyane ko abantu biyeguriye Imana burundu bakiyemeza guhamya Imana muri iki gihe cy'umwijima, igihe abo twakekaga yuko bagahagarariye Imana bayivuyeho, abo bantu bazimurwa bakurwe mu isi bajyanwe mu ijuru abantu bose babireba, kandi bazasogongera ku rupfu nk'uko Enoki byagenze. N'abanyabyaha kandi basuzuguye Imana bagomba kubona ibihano muri iyi generasiyo, ibyago birindwi bikabageraho, kandi Yesu yatunguka ku bicu bakicwa n'ubwiza. Ibyo ngibyo muzabibonesha amaso abari kuri iyi platform. Imico yo kubaha Imana k'uwo muhanuzi yerekana urugero rwo kwera rukwiye kugerwaho n'abazaba bacunguwe bakuwe mu isi ubwo Kristo azaba. Nuko nk'uko byari bimeze mbere y'umwuzure, ubugome buzagwira bakurikije iby'imitima yabo irarikiye n'inyigisho ziyobya, abantu bazagomera ubutegetsi bw'ijuru. Ariko nka Enoki, ubwoko bw'Imana buzashakashaka ubutungane bw'umutima no gukomeza ubushake bwayo kugeza ubwo bazerekana ko basa na Kristo. Kandi nka Enoki bazaburira ab'isi ibyo kugaruka k'umwami n'urubanza benda kuzacibwa, kandi kubw'icyitegerezo n'ibiganiro byabo birangwa n'ubutungane bazaciraho iteka ibyaha by'abatubaha Imana. Uko Enoki yimuriye mu ijuru mbere y'uko isi irimbuzwa amazi, niko abakiranutsi bazimurwa mu isi itararimbuzwa umuriro. Abaroma igice cya kabiri umurongo wa karindwi, abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora izabitura ubugingo buhoraho. Umuntu wese wo muri iki gisekuru ntabwo asabwa ibiri munsi y'ibyo Enoki yakoze, kandi ntasabwa imibereho iri munsi y'imibereho ya Enoki. Ahubwo ikibazo gihita kibazwa niki ngo mbese abantu nka Enoki bariho? Imigani ya Kristo igitabo cya kabiri paje 54 haranditse, dukwiriye kunezeza Imana muri buri kintu cyose cyo kubaka imico nk'uko Enoki yayinejeje nubwo yariho mu gihe isi yari imaze kugera mu gihe cyo guhenebera. Kandi muri ibi bihe ba Enoki bariho. Ibyanditswe bihamije ko uyu munsi ba Enoki bahari. Niba ba Enoki bariho rero, ntabwo Imana yiteguye kujyana mu ijuru abantu batasogongeye ku rupfu babayeho imibereho iri munsi ya Enoki. Uyu mwanya urahamagarirwa kugira imibereho nk'iya Enoki. Nibitaba ibyo ntuzinjira mu bwami bw'Imana. Yo ufata urundi rugero kuri Aburahamu inshuti y'Imana. Kubwo kumvira Uwiteka byageze ku rwego ibyanditswe bihamya ko Uwiteka ntacyo yabashaga gukora i Sodoma atabanje kubibwira Aburahamu. Mbese ijambo ry'Imana ntibivuga ngo nimuze tujye inama? Aho Imana ubwayo itagira itangiriro ntigira iherezo, ifata umuntu w'inyama n'amaraso ikamubwira ngo ngwino tujye inama. Itangiriro cya 18:17 kugera 19, Uwiteka aribaza ati Aburahamu namwishe icyo ngiye gukora, kuko Aburahamu atazabura guhinduka ubwoko bukomeye bw'ubunyamaboko, kandi amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha muri we. Kuko icyatumye mumenya ari ukugira ngo ategeke abana be n'abo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka, bakora ibyo gukiranuka, baca imanza zitabera, kugira ngo Uwiteka azanire Aburahamu ibyo yamubuze. Niba rero abantu bo muri iki gihe tugomba kumera nka Aburahamu, umugabo wese agomba kumera nka Aburahamu n'umugore wese akamera nka Sara, ubwo nicyo bivuze. Kuko umuryango wa Aburahamu ni icyitegerezo cy'abantu b'Imana. Umugabo wese arasabwa kumera nka Enoki, arasabwa kumera nka Aburahamu, n'umugore wese arasabwa kumera nka Sara. Wakurambere n'abantu zipaje 47 waranditse amabanga y'Uwiteka ayahishurira abamwubaha. Aburahamu yari yarubashye Imana nayo imuha icyubahiro ubwo yamugishaga inama kandi ikamuhishurira imigambi yayo. Niyo mpamvu Imana yavuze ngo Aburahamu namwisha icyo ngiye gukora, ni ku Uwiteka yavuze. Imana yaramwubashye. Ibyanditswe biravuga ngo abanyubaha bazubahwa, ariko abansuzugura bazasuzugura. Mu minsi mike umubare munini w'abantu twizeraga dutekereza ko ari abantu b'Imana
bagiye gusuzugurikira mu maso y'abisi kubera ko banze guhagarara mu ruhande rw'Imana mu by'ukuri. Ubwo Mose yayoboraga Abisirayeli, mushiki ya Miriyamu na Aroni baramuneguye kuko atunze umunyetiyopiya kazi, bibaza ukuntu ari we Uwiteka avugana nawe wenyine, maze Uwiteka abihamiriza mu ijwi rye ko Mose bivuganira bahanga. Kubara 12:5 kugerwa 8. Kubera iki Mose yavuganaga n'Uwiteka bahanganye? Nuko Mose yiyeguriye Imana burundu. Uwiteka amanukira mu nkingi y'igicu, ahagarara mu muryango w'ihema ryera, ahamagara Aroni na Miriyamu, bombi baraza. Arababwira ati, nimwumve amagambo yanjye. Niba muri mwe hazaba umuhanuzi, mwiyerekwa n'Uwiteka nzamwimenyeshereza. Mu nzozi no nzavuganira nawe. Umugaragu wanjye Mose si ko ameze. Akiranuka mu rugo rwanjye hose. Wowe tujya twivugana n'akanwa kacu neruye atari mu migani kandi ishusho y'Uwiteka ajya yibona. Nuko niki cyabatinyiye kunegura umugaragu wanjye Mose? Bara 12:3. Kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza urusha abantu bo mu isi bose. Tujye gufata urundi rugero kurera Isa umuntu w'Imana nk'uko ibyanditswe bimuvuga. Elisa yari yariyeguriye Imana burundu. Mu ngendo yakoraga ajya hirya no hino mu bwami bwa Isirayeli, bwarake Elisa arahaguruka ajya i Shunemu, hari umugore w'umukire aramuhata ngo agiye gufungura. Nuko uhereye ubwo iyo yahanyuraga hose yajyaga yo gufungura, uwo mugore w'umukire yabonye ko Elisa yari umuntu wera w'Imana. Mbese umugore ashushanya iki? Itorero rigomba kubona ko uri umuntu wera w'Imana. Ibyanditswe bigaragaza ko Elisa yari asanzwe anyura kuri uyu musozi ku buryo abantu bari bamuzi ndetse bazi n'icyo yakoraga. Ntushobora kumenya umuntu w'Imana mutamaranye igihe ngo witegereze imico ye cyangwa utamubwiye n'abo babana cyangwa abo bakorana. Ariko ngiye kubabaza ikibazo. Ni bangahe ushobora kujya mu kazi aho bakora bakavuga batura n'umuntu w'Imana? Uburezi page ya 52 aranditse. Elisa yabaye umwe mu bagorozi b'indahemuka kandi uretse Imana yonyine. Elisa yavuze ibirenze uko abandi bantu bigeze bavuga. Nta wundi muntu wabayeho uretse Kristo. Inyuma ye nta wundi wabayeho wigeze kuvuga nk'uko Elisa yavuga. Elisa umuntu w'Imana. Tugiye kureba ibintu by'ingenzi byagiye biranga abantu b'Imana mu bihe byose kandi ibyo bikwiye kutubera icyitegererezo. Icya mbere, mbese turi kumwe, abantu muracyakurikiye? Tugiye kureba ibintu abantu b'Imana bagiye bahuza kandi uyu munsi nabwo umuntu w'Imana uzi yuko atujuje ibingibi yisuzume neza kuko ni amahirwe ya nyuma ahawe. Icya mbere, umuntu w'Imana azindukira imbere y'Imana yiga ijambo ryayo kandi asenga, kandi ntashobora kujya kuryama atongeye kwishyira mu biganza by'Imana kuko ntabwo turi abacu ngo twigenge. Yesu niyo cyitegereza abantu bose bakwiye kwigiraho kuba abantu b'Imana. Ibyanditswe tubwira ko Yesu yazindukaga akarajya gusenga, abantu bose bakazinduka mu gitondo bakajya aho ari mu rusengero kumwumva. Mbese wowe uri inka ku buryo ubyuka mu gitondo nk'inka ukajya mu byawe ukagaruka nimugoroba ugakora ibyo? Abantu benshi bazakubwira yuko ngo basenga nimugoroba, ntibasenga mu gitondo. Iryo sengesho rya nimugoroba ridafite irya mu gitondo, iryo sengesho ntacyo rimaze. Kubera yuko Imana niyo yashyizeho uburyo ibitambo bigomba gutambwa. Iyo umuntu rero yikoreye ibyo yumva ko abikunze, akirengagiza ibyo Uwiteka yavuze ko ari byo byiza, uwo muntu ntashobora kubonera ubuntu mu maso y'Imana. Yesaya 55:4. Umwami Imana impa ururimi rw'abigishijwe kugira ngo umenye gukomeresha urushya amagambo. Inkangura uko bukeye. None se ni wowe wikangura? Ni Uwiteka udukangura. Ikangura ugutwi kwanjye kumva nk'abantu bigishijwe. Kugana Yesu page ya 50. Mujye mwiyegurira Imana uko bukeye. Aba ari byo mugira nyambere mu gitondo mutarakora ibindi byose. Yakubaza ikibazo. Ibi bintu ni ingenzi. Mugabo wese uri kuri platform cyangwa uzumva iki cyigisho, ni inshingano zawe kugomba kubyutsa abo mu rugo.
mukakora iteraniro mu gitondo mukaza imbere y'Imana kugira ngo muyiyegurire ku bw'uwo munsi. Niba kandi urwo rugo rutarimo umugabo, mugore uri muri urwo rugo n'inshingano zawe kubigenza gutyo. Mujye musenga muti nyagasani nyakira ungiri wawe rwose, inama zanjye zose nzirambitse ku birenge byawe, unkoreshe mu wawe uyu munsi, tubane nyagasani, kandi imirimo yanjye yose nyikorane nawe. Uko niko mukwiriye kugenza uko bukeye. Mu gitondo cyose mujye mwiyegurira Imana ku bw'uwo munsi, inama zanyu zose muzishyira imbere yayo ngo abe ariyo izisohoza cyangwa se ngo yende izireke. Niyo mpamvu niba hari ibintu wateganyirije gukora ukabona ibyo bintu ntibishobotse, kandi usanzwe uri umuntu ubana n'Imana, wiyeguriye Imana ukabyereka Imana muri icyo gitondo, menya neza yuko si wowe wabyanze, n'Uwiteka wabyanze ubw'umugambi mwiza kuri wowe. Ibyo ngibyo rero nibyo byitwa gukorana n'Imana. Muri ubwo buryo nibwo mubasha gushyiraho ukuboko kwanyu mu maboko y'Imana iminsi yose, kandi nibwo ukuboko kwanyu kuzajya kurushaho gukurikiza kwa Kristo. Zaburi 141:2. Gusenga kwanjye gushyirwa imbere yawe nk'umubavu, no kumanika amaboko kwanjye kube nk'igitambo cya nimugoroba. Ubwo na nimugoroba igitambo kigomba kugira gute? Kigomba gutamba. Akurambere n'abantu zipaje 91. Nk'uko abakurambere babigenzaga, abavuga ko bakunda Imana bakwiye kubaka igicaniro cy'Imana hariho hose bashinze ihema ryabo. Niba harigeze kubaho igihe urugo rwose rwaba urugo rw'amasengesho, ni ubu ngubu. Mbese amagambo namwe murayabona. Niba hari igihe kigeze kibaho ngo urugo rube urugo rw'amasengesho, ni ryari? Ni ubu ngubu. Umubyeyi w'umugabo n'umugore bakwiye kwerekeza imitima yabo ku Mana bisabira ubwabo, kandi basabira n'abana babo. Reka umutware w'urugo nk'umutambyi w'urugo ashyire ku gicaniro cy'Imana igitambo cya nimugoroba n'icya mu gitondo, maze umugore n'abana nabo bafatanye gusenga no guhimbaza. Mu rugo nk'urwo Yesu akunda kuhatinda. Bene uku gusenga kwa mu gitondo na nimugoroba si ugusenga by'umuhango, ahubwo ni ukwegera Imana mu ndirimbo, mu isengesho no kwiga ijambo ry'Imana. Ibi ntibikorwa hutihuta, ahubwo bikoranwa ituza n'umunezero. Umuntu ubaye hatya mu muryango we aba yareguriye Imana urugo rwe, kandi imigisha Imana yateguriye abantu b'Imana imugeraho buri munsi zamwe n'abamarayika bakorera abantu. Icya kabiri rero, umuntu w'Imana amenya amasaha yo gufata ifunguro kandi ntarya ibibonetse byose. Umubwiriza 10:17, wa gihugu ubuhiriwe iyo ufite umwana w'imfura h'umwami, kandi bikomangoma byawe bikarya mu gihe gikwiriye kugira ngo bigire amagara bitari misindwe. Inama 10 n'ibyo kurya, page 144, ariko ni igihamye cya 127. Ababwiriza bacu ntibaba amaso bihagije ukamenyera bafite k'imirire yabo. Barya ibyo kurya byinshi kandi by'ubwoko bwinshi mu ifunguro rimwe. Bamwe ni abagorozi ku izina gusa. Ntibagira amabwiriza agenga imirire yabo, ahubwo ugasanga barya amatunda n'ubunyobwa hagati y'amafunguro asanzwe, bityo bakaremereza bikomeye ingingo z'igogora ry'umubiri. Bamwe bafata amafunguro 3 ku munsi, mu gihe amafunguro 2 yagombye kuba ahagije ku buzima bwiza bw'umubiri n'ubw'umwuka. Ibi birareba umuntu ubwiriza abandi agomba gufata amafunguro 2 ku munsi kugira ngo abashe gukorana n'Imana. Igihe amategeko Imana yashyizeho ngo agenge ubuzima yishwe, nta gushidikanya hakurikiraho igihano. Ubundi umuntu w'Imana akwiye gufata amafunguro 2 ku munsi. Ifunguro rya mu gitondo n'ifunguro rya nimugoroba. Ifunguro ryo ku mugoroba rigomba gufatwa kare kandi ribe rikomeye kugira ngo warifashe asinzire neza atarara mu nzozi ziterwa no gukora nabi ku igifu. Kunaniza igifu bituma ubwonko bunanirwa bugakora nabi, maze umuntu akarara mu nzozi. Ejo wazajya kumva umuntu akubwiye ngo neretswe. Ese mama weretswe iki? Naraye mu nzozi. Wariye ryari? Nariye ibiryo bya saa 5 z'ijoro nari naniwe, ndabirya mpita njya mu buriri, ariko naraye ndo. Imana yaraye inyereka. Imana ntishobora guhiyerekwa ryayo umuntu wica amahame agenga ubuzima. Niyo mpamvu amayerekwa abantu benshi bavuga ko bagira nayo umunaniro, nayo kurya nabi no kutarira igihe, bagahindukira bakavuga ngo beretswe n'Imana. Nyamara kandi ntabwo mvuze yuko Imana itakwereka.
ariko banza usuzume kuri umuntu w'Imana uburyo ko Imana yaguhitamo ikakunyuzamo umucyo wayo. Itangiro kabiri 15. Umuntu w'Imana akora akazi ashinzwe nk'uzi ko shebuja wo mu ijuru yitaye kuri buri kintu cyose. Amaboko adakora umwanzi yashakira akazi. Nujya kumva umuntu ngo ni umuntu w'Imana ntacyakora. Jya umenya neza ko umuntu yarangije kwishyira mu cyanya cya Satani. Mu bintu by'Imana icyo azakora gusa ni ukugaragaza umwuka w'ubwaka. Uwiteka Imana ijyana umuntu imushyira muri iyo ngobyi ngo ahingire ibirimo ayirinde. Bakurambere n'abantuzi paje ya 22 aranze. Imana yateganyije umurimo kugira ngo ubere umuntu umugisha, umukomereze ibitekerezo n'umubiri kandi yunguke n'ubwenge. Murabona yuko nta muntu ushobora kunguka ubwenge adakora. Nta muntu ushobora kubona umugisha n'ibitekerezo byiza n'umubiri uguwe neza adakora. Mu gukoresha ibitekerezo n'imirimo y'amaboko ni bimwe mu byo Adamu yaboneyemo umunezero uruta iyindi yose mu kubaho kwe kose igihe yari ataracumura. Ariko ubwo yari amaze gucumura yirukanywe hahandi hari hatuje hanejeje, ahatirwa guhinga ubutaka butari bukirumbuka kugira ngo ashobore kubona ibimutunga bya buri munsi. Umurimo wari uhabanye cyane n'uwo yakoraga akiri muri Edeni, wamurindaga ibishuko kandi ukamubera isoko y'umunezero. Ababona umurimo nk'umuvumo nubwo gukora binaniza kandi bigatera ingingo kubabara, abo baribeshya cyane. Kenshi abakire barebana agasuzugura abakoresha amaboko yabo, ariko ni ikintu kitagira inenge kuko kijyanye n'umugambi w'Imana igihe yaremaga umuntu. Mbese umutunzi ukomeye cyane yaba afite ibingana icyo ugereranije n'ibyo Adamu waremwe n'Imana yari afite. Nanone kandi Adamu ntiyagombaga kuba inkora gusa, kuko umuremyi wacu asobanukiwe n'igishimisha umuntu yageneye Adamu umurimo. Mu buzima umunezero nyakuri ubonwa n'abagabo n'abagore bakoresha amaboko yabo. Abamarayika ni abakozi batigana, n'ibyegera by'Imana bikorera abantu bayo. Umuremyi nta mwanya yageneye abanebwe. Pawulo yandikiye Abatesalonike mu rwandiko rwa 2:3-12 arabwira ngo ubwanyu muzi uko mukwiriye kutwigana, kuko tuticaga gahunda muri mwe cyangwa tugira uwo turya iby'ubusa, ahubwo twagiraga umuhati n'imirimo dukora ku manywa na nijoro kugira ngo tutagira umuntu muri mwe turemere. Icyakora si uko tudafite ubutware, ahubwo ni ukugira ngo tubiheho icyitegererezo ngo mugere ikirenge mu cyacu, kuko icyo ari cyo twabategetse tukiri kumwe namwe ngo umuntu wese wanga gukora ntakarye. Twumvise ko hariho bamwe bo muri mwe bagenda bica gahunda batagira icyo bakora, ahubwo bakaba bakazitereyemo. Nuko rero bameze batyo turabategeka tubihanangiriza mu mwami Yesu Kristo gukora nituza ngo babone uko barya ibyo kurya byabo ubwabo. Bangahe bavuga yuko bakora umurimo w'Imana, nyamara ugasanga ntacyo bakora. Mu minsi itandatu yagenwe ngo umuntu akore, ugasanga uwo muntu ntacyo akora. Nyamara bivuze yuko umuntu atagomba kuba wenda hari ibyo ari gutegura mu ijambo ry'Imana. Ibyo nabyo ijambo ry'Imana rihamye yuko ari umurimo uri gukoresha ibitekerezo, ariko tugomba kugira n'igihe tugakoresha amaboko. Uye byose Satani yagerageje kugwabiza imihati y'abagaragu b'Imana akoresheje kwinjiza umwuka w'ubwaka mu itorero. Uko niko byari bimeze mu gihe cya Pawulo, kandi nako byagenze mu binyejana byakurikiye mu gihe cy'ubugorozi. Wycliffe, Luther ndetse n'abandi benshi bahesheje isi umugisha kubera ibyo bakoraga no kwizera kwabo. Bahuye n'amayeri umwanzi yakoresha kugira ngo yobore mu bwaka abantu bagiraga umwete w'indengakamere, abantu batari ku rugero rukwiriye kandi bateje. Abantu bayobye bigishije ko kugera ku butungane nyakuri bijyana intekerezo z'umuntu, maze bikazirenza ibitekerezo by'isi, maze bikayobora abantu kukwirinda kugira umurimo bakora. Abandi bakabyaga ku masomo amwe yo mu byanditswe bigishije ko gukora ari icyaha, bakigisha ko abakristo badakwiriye gutekereza ibyerekeranye n'imibereho yabo n'imiryango yabo by'igihe gito, ko ahubwo bakwiye kwirundurira imibereho yabo yose mu by'umwuka. Inyigisho n'icyitegerezo by'intumwa Pawulo bicyaha iyo mitekerereze ikabije. Nta muntu ugomba kubaho ntacyo akora. Abantu bose bagomba kumenya yuko ni inshingano z'umuntu wese gukora. Imana yageneye umuntu wese umurimo agomba gukora. Nta muntu ugomba kwicara ngo avuge ngo nzabaho, nzatungwa n'abandi, njyewe ntacyo nkora,
ngo Imana yampamagariye umurimo. Umurimo Imana yaduhamagariye tugomba kufatanya no gukora. Kandi no gukora ni umurimo w'Imana. Yakozwe numa page 118. Umurimo ni umugisha ntabwo ari umuvumo. Umwuka w'ubunebwe ukuraho kubaha Imana kandi ukababaza umwuka w'Imana. Ikidendezi kidatemba giteza akaga. Ariko isoko nziza itemba ikwirakwiza ubuzima n'umunezero ku butaka. Pawulo yari azi ko abirengagiza umurimo w'amaboko badatinda kugira intege nke. Yifuje kwigisha abagabura bakiri abasore ko mu gukoresha amaboko yabo bagatoza imihore y'umubiri wabo bizatuma bakomera bagashobora kwihanganira ingorane n'ubukene byari bategereje aho bazamamariza ubutumwa bwiza. Yabonye kandi ko inyigisho ze bwite zari kubura gukomera n'imbaraga iyo adakoresha ingingo zose z'umubiri mu buryo bukwiriye. Nubwo Pawulo yari intyoza mu kuvuga, yari yaratoranijwe n'Imana kugira ngo akore umurimo wihariye, nta na rimwe yigeze areka umurimo w'amaboko cyangwa yigera ananirwa kwitangira umurimo yakundaga. Yandikiye Abanyakorinto, kugezana n'ubu twishwe n'inzara n'inyota kandi twambaye ubusa, dukubitwa ibipfunsi, turi inzererezi, dukoresha amaboko yacu imirimo y'imibuho. Iyo badututse tubasabira umugisha, iyo turenganijwe turihangana. Umwete we no gukora byari ugucyaha abashaka ubuzima bw'ubunebwe kandi bifuza kwiberaho mu buryo bworoshye. Niyo mpamvu abantu bamenyereye ubuzima bworoshye, bibereho mu buzima bworoshye, mu minsi iri imbere bazabona yuko nta mwanya bafite mu bwami bw'Imana. Icya kane, umuntu w'Imana ntaguriza abandi amafaranga kugira ngo abonemo inyungu zirenze urugero, cyangwa se byitwa banki rambe, cyangwa akajya gufatira ingwate mu by'abandi. Uyu munsi hari abantu batunzwe no gucuruza banki rambe. Niba hari uduteze amatwi mu bari aha ngaha, nasuzume neza, kubera ko uwo muntu nadasuzuma ibye ngo yihane nona ntazinjira mu bwami bw'Imana. Zaburi 15:5. Ntaguriza ifeza kubona indamu zirenze urugero. Ngiye kubabaza ikibazo. Ntabwo mwari mwabona umuntu uguriza umuntu miliyoni akavuga ngo mu cyumweru azamushubije miliyoni ebyiri. Bene uwo muntu niba ari umwize, natangira amenye neza yuko nta mugabane afite ku giti cy'ubugingo. Ni rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo 5:6-11. Niba umuntu akugurije amafaranga kubera akeneye ibyo kurya cyangwa ikindi kintu, ntukwiriye kumwaka ingwate. Reka uwo murimo wo kwaka ingwate ukorwe na banki. Niyo mpamvu Pawulo yandikiye Timoteyo ngo naho wowe muntu w'Imana ujye uhunga ibyo. Ariko kandi ntabwo umurimo wo gucuruza ubujijwe. Ibyo kandi ntibivuze ko ugomba gukora mu gihombo nk'umuntu udafite ubwenge, ahubwo icyo byanditswe bitemera ni inyungu zirenze urugero cyangwa n'andi manyanga wakora mu bucuruzi. Reka kwa gace cya 24:10. Nuguriza cyangwa nutiza mugenzi wawe ikintu cyose, ntuzinjizwe mu nzu ye no kwiha ingwate mu bye. Ngo yambwiye yuko azanyishyura ku itariki 10, none itariki 10 zageze ntanyishye, ngiye kugiwe nsori nka mu kiraro nyitware. Niba ubayeho gutyo ntuzinjira mu bwami bw'Imana. Reka kwa gace cya 24:12-13. Kandi niba ari umukene, ntuzararana ingwate ye. Ntuzabure kuyimusubiza izuba nirirenga kugira ngo aryame muri uwo mwambaro gusabira umugisha. Ibyo bizakubera gukiranuka imbere y'Uwiteka Imana yawe. Icya gatanu, umuntu w'Imana yirinda kuvuga amagambo y'ibinyoma no gushyushya inkuru. Zaburi 15:3. Utabeshyeshya abantu ururimi rwe. Uyu munsi ikintu cyitwa kubeshya cyahindutse nk'umukino no mu itorero ry'Imana. No mu bagabura ntibabitinya guhaguruka umuntu akabeshyera mugenzi we, ndetse ntatinye no kubivugira mu ruhame. Nyamara Imigani 12:22 handitse ngo ururimi rubeshya ni ikizira ku Uwiteka. Umuntu uzinjira mu bwami bw'Imana rero, Yesaya 33:15-16, nugendana gukiranuka akavuga ibitunganye, akagahindamo iva mu gahato, agashwishuriza impongano bamuha, akipfuka mu matwi ngo atumve inama yo kuvusha amaraso, agahumiriza amaso ye ngo atareba ibibi, uwo ni uzatura aharengeye ikingira igihome cyo ku rutare, azahabwa ibyo kurya bimutunga no muri ibi bihe bikomeye, n'amazi yo kunywa azayabura. Cya gatandatu,
umuntu w'Imana ntiyiringira umubiri ngo atwarwe n'amaranga mutima y'akanyaga. Zaburi 31 umurongo wa 15. Ariko ku bwanjye ni wowe niringiye Uwiteka, naravuze nti uri Imana yanjye. Ubwo na Yesu paji ya 35 haranditse ngo ntukarindire kwiyumvamo, ibyo ni ibyiyumviro ko wakijijwe, ahubwo uvuga uti ndizeye, niko biri. Wirindira ibintu wiyumvamo. Ibintu by'Imana ntabwo ari ibintu wiyumvamo mu mubiri, ahubwo ni principe zashyizweho n'ijambo ry'Imana. Ntukarindire kwiyumvamo ko wakijijwe, ahubwo uvuga uti ndizeye, niko biri, si uko mbyiyumvamo, ahubwo nuko Imana yabisezeranye. Ubutumwa ku basore, paji ya 66 ni mwaranditse. Abantu benshi b'impeza amajyo bararindagira mu mwijima bashakisha ibyiyumviro n'amarangamutima, abandi bavuga ko bigeze kugira mu mibereho yabo. Birengagiza kuwizera Kristo agomba gusoza agakiza katinya kandi ahinda umushyitsi. Hari icyo umunyabyaha uhamwa n'icyaha agomba gukora. Agomba kwihana kandi akagaragaza ukwizera nyakuri, kandi kwizera gushingira ku ijambo ry'Imana. Tumwa ku basore, paji 66. Ntabwo Imana igusaba gutegeka intekerezo zawe gusa, ahubwo igusaba no gutegeka amarangamutima yawe n'ibyo urarikira. Ni twebwe tugomba gutegeka amarangamutima yawe. Agakiza kawe gashingiye ku buryo witegeka muri ibyo bintu. Ibyo umuntu akunda n'ibyo ararikira ni ibikoresho bikomeye cyane. Iyo bikoreshejwe nabi, iyo bikoreshejwe mu mpamvu zipfuye, iyo bishyizweho bidakwiriye, bigira imbaraga zo gusoza kurimbuka kwawe, kandi bikagusigura impeza amajyo udafite Imana nta n'ibyiringiro ufite. Abantu benshi baheze mu marangamutima. Nyamara aho urugamba ruri kwerekeza, umuntu wese w'umunyamarangamutima agomba kuvamo akagenda. Kandi ibyo ngibyo mugomba gutangira kubibonesha amaso. Cya karindwi, umuntu w'Imana ntakora ikintu kuko nyamwinshi yagihisemo. Kuko abantu benshi bahisemo ikintu ngo nawe ugiye kugihitamo, nyamara udasuzumye icyo ijambo ry'Imana rivuga kuri iyo ngingo, ntabwo ari ko umuntu w'Imana akora. Matayo 7:14. Ariko irembo rifungaye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije, kandi abayinyuramo ni bake. Niyo mpamvu musuzume niba mutari kujya mu ruhande rwa benshi muri iki. Ibi bitwibutsa inkuru yazanywe n'abatasi 10 ubwo bavaga gutata Kanani, n'uburyo babiri gusa Yosuwa na Kalebu bazanye inkuru inyuranye n'iy'abantu. Nyamara bari abatasi 12 ntibari batoranyijwe, twabageranya n'ababwiriza muri iki gihe. Bagomba kujya gutata igihugu cy'i Kanani, natwe uyu munsi turi gutata igihugu cy'i Kanani yo mu ijuru. Ariko inkuru abantu bari kuzana muri iki gihe n'izimeze gute? Nizigaragaza yuko Imana nta bushobozi ifite bwo kurinda abantu bayo muri iki gihe. Ariko Yosuwa na Kalebu bityo bavuze, baravuze ngo Uwiteka niba bishimye tuzabayo kandi tuzahaba amahoro. Kubara 14, kubara 13, umurongo wa 31. Uko ni ko umubare w'abantu 10 wavuze uti nitwabasha kuzamuka ngo turwane n'abo bantu uko baturusha amaboko. Nyamara nubwo byari bimeze bityo, abantu babiri Yosuwa na Kalebu bati niba Uwiteka twishimye, azatujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Uko abatasi 12:10 bari bameze, niko n'ababwiriza butumwa bibirangirira uyu munsi bameze. Uyu munsi imyumvire bafite ni nk'iy'ab'isi bafite, kwishingikiriza ku Mana kuri benshi byararangiye. Cyamunani, umuntu w'Imana yita ku bibazo by'abandi kandi akirinda kuba umucamanza ku bibazo byabo. Isaya igice cya 17. Mwige gukora neza, mushaka imanza zitabera, murenganura abarengana, mucire imfubyi urubanza, muburanire abapfakazi. Siga imfubyi zawe nzazirera, n'abapfakazi bawe banyizere. Yeremiya 49:11. Igihe cyose umuntu yita ku bibazo by'abandi, Bibiliya ivuga ngo uvomera abandi azavomerwa. Ese iryo somo mwararibonye, haza kugira umuntu uri do. Ikindi, mu gitabo cy'imigani haranditse ngo hariho umuntu utanga akwiriranya agakomeza kunguka, ariko hari n'umuntu w'umunyabugugu
ahubwo we akarushaho gukira. Umuntu w'Imana agomba gutekereza ku bibazo by'abandi. Ngiye kubabaza ikibazo. Uyu munsi ni bangahe mu bantu b'Imana batunze amazu n'amasambu by'umurenge? Bafite amafaranga ku makonte, babibona neza yuko aho igihe gisohoye ubundi abantu bagakwiye gufatanya na bagenzi babo mu mibere. Ariko ibintu babiryamyeho barangiza bakaririmba ngo turagisiyoni kumurwa mwiza utunganye w'Imana. Vuba bidatinze abantu bagiye kubona ko ibintu babitse ni imisozi igiye kubagwira. Uyu munsi hari imiryango myinshi yananiwe uko yava ahantu iri kubera yuko idafite ubushobozi n'uburyo bwo kubona aho gutura. Nyamara hari abantu bafite amazu n'amazu, hari abantu bafite amasambu ageretse ku yandi, ariko ibyo ntibitangaje, ni ikimenyetso cy'uko abantu batazinjira mu bwami bw'Imana kuko batigeze bitangaho igitambo ngo biyemeze gusangira n'abantu. Uranagira amabwiriza ukuri. Abantu b'Imana bavuga ko bajya mu ijuru, abizera b'abadivantiste b'umunsi wa karindwi bavuga yuko twiteguye kugaruka kwa Yesu ugiye kuza vuba. Baramutse batagize umutima w'ubugugu, nta muntu n'umwe mu bizera wakwicwa n'inzara. None se nyuma y'umunsi wa Pentecote byagenze gute? None se mutekereza ko abantu bo muri kiriya gihe bari abakire kurushaho muri iki gihe? Uyu munsi abadivantiste bafite amataje n'amataje, bafite amamodoka n'ayandi, bafite amakonte yuzuye amafaranga, ariko bari kuririmba ngo turagisiyoni vuba bidatinze kugura no kugurisha. Nibyo bizagaragaza uruhande abantu barimo, kandi abo bantu bizasoza badakurikiye Yesu bazige iby'umusore w'umutunzi uko byamugendekeye. Nyamara abarebaga uwo musore w'umutunzi bamubonaga mu materaniro bakagira ngo ni umuntu w'Imana, ariko Yesu yamugeragereshije akantu gato gusa, ati ngaho ugenda ugurishe ibyo ufite ubigabanye abakene maze uzunkurikire. Mbese byamugendekeye gute? Yahisemo Yesu cyangwa yahisemo ubutunzi bw'akanyaga? Nguko uko abantu bameze. Icyakenda, umuntu w'Imana arinda amaso ye kureba ibibi bishobora kwangiza ubwenge bwe. Ntibukomeze gukorana n'Imana n'ururimi rwe akarurinda kuvuga ibitagira umumaro. Zaburi 68:8. Azaguma mu maso y'Imana iteka, itegura imbabazi n'umurava kugira ngo bimurinde. Umuntu w'Imana agomba kuguma mu maso y'Imana iteka, Imana igategura imbabazi n'umurava kugira ngo bimurinde. Migani 23:17-18. Ntugakundire umutima wawe kwifuza iby'abanyabyaha, ahubwo uhore wubaha Uwiteka burinde bwira, kuko hari ingorano koko kandi ibyiringiro byawe ntibizakurwaho. Zaburi 119:13. Ujye utunganya intambwe zanjye mu ijambo ryawe, gukiranirwa kose kwe kuntegeka. Zaburi 143:3. Uwiteka, shyira umurinzi imbere y'akanwa kanjye, rinda umuryango w'iminwa yanjye. Cyacumi, umuntu w'Imana ntakorera ku jisho, ahubwo aba afite umudendezo muri Kristo. Buri ikintu cyitwa umudendezo abantu barakibuze. Umuntu wese Imana yahaye umudendezo, abadafite umudendezo muri Kristo bamubona nk'umuntu ufite ikibazo. Nyamara kandi nta muntu uzinjira mu bwami bw'Imana adafite umudendezo. Rwabakoresha 22:22. Uwahamagawe n'umwami wacu arimba, ababatuwe n'umwami. Kandi uwahamagawe n'umwami ari umudendezo, aba ari n'imbata ya Kristo. Rwabakoresha 2 Pawulo 3:17. Nuko rero umwami ni we mwuka, kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo. Abagalatiya 5:2. Ubwo Kristo yatubaturiye kuba umudendezo. Ariko ngiye kubabaza ikibazo kugira ngo menye uko abantu mukurikiye tugana ku musozo, kuko ndi kureba iminota. Muribuka ibintu byabaye kuri Yesu ubwo bazaga kumugerageresha idenariyo cyangwa se igiceri? Bamubajije ikihe kibazo? Baramubajije ngo ishusho n'ibiri kuri iki giceri, ayo magambo niwe yabashuye. Baramubajije ngo mbese
birashoboka yuko ugira gutya na gutya arababwira ati nimunzanire igice uko bashaka kumubaza niba yemera amategeko ya Kayizari nabyumvise arababwira ati nimunzanire igice aho ngaho arabaza ati ishusho nibiriho ni ibyanyu bamushubije ngo iki ni ibya Kayizari nengiye kubaza ikibazo ubari warakoresheje icyo giceri ninde ni Yesu cyangwa ni Kayizari ni Kayizari none si imibiri yacu yakozwe na Kayizari imibiri yacu yakozwe na Kayizari rero irisoma abantu basigaye barikoresha nabi impamvu Yesu yavuze ibyo kiriya giceri cyari cyarakozwe na Kayizari ibyo biceri rero byagombaga gusubizwa Kayizari kuko byari ibye ariko imibiri yacu ni urusengero rw'umwuka w'Imana uri muri twe Zaburi jana umurongo wa kabiri mukorera uwiteka munezerewe muze mu maso ye muririmba urwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto 9:7 umuntu wese atanga nk'uko abigambire mu mutima we ati nubadahatwa kuko Imana ikunda umuntu utanga nezerewe Imana ikunda umuntu ukora ibintu mu munezero afite umudendezo Imana ikunda umuntu ukora ibintu kuko abyemera ntabwo Imana ari inyamategeko ivuga ngo gira gutya niko ngutegetse oya ahubwo ishaka kubanza gusobanukirwa urukundo rwayo ugakora ibintu kukubyemera ya 11 umuntu w'Imana ahagararira Imana nk'umucamanza w'ukuri utegeka kwa kabiri cyo cyamera 17 nimuca imanza nimukite ku cyubahiro cy'umuntu aboroheje n'abakomeye mujye mubahwanya nimugatinya amaso y'abantu kuko Imana ari ibacisha urubanza kandi urubanza ruzajya rubananira mujye murunzanira ndwumve nduce urubanza rwose rutunaniye tujye turushyikiriza Imana iruce niyo mpamvu Yobu nk'umubwiriza ukiranuka yaranditse ngo ugutwi kwanyumvaga kwanyita guhiriwe n'ijisho ryambonaga ryamberaga umuhamye aya magambo yanditswe na Mose kuko niwe wanditse igitabo cya Yobu ariko ari kuvuga ubuhamya bwa Yobu ugutwi kwanyumvaga kwanyita guhiriwe n'ijisho ryambonaga ryamberaga umuhamya yuko nakizaga umukene utaka n'impfubyi nayo itagira gifasha n'uwendaga gupfa wese yansabiraga umugisha kandi ngatuma umutima w'umupfakazi urimbishwa no kunezera nambaraga gukiranuka kukanyandika kutabera kwanjye kwari kumeze nk'umwitero n'ikanga nari amaso y'impumyi n'ibirenge by'ikirema nari se w'umukene ngakurikirana urubanza rw'uwo nari ntazi navunaga inzasaya z'umunyabyaha nkamushikuza umunyago mu menyo umuntu w'Imana ntatinya gupfa n'ibyago bije ntabiherereza ku Mana kuko 6:40 umwigishwa nta ruta umwigisha ahubwo umwigishwa wese yatunganye rwose mu byo yigisha amera nk'umwigisha tugomba kumera nka Kristo uko Kristo yari ari yambaye umubiri uko yatunganye muri byose niko natwe yiteguye kuduhesha imbaraga yo gutungana nk'uko yatunganye Luka 12:4 kandi ndababwira mwebwe inshuti zanjye ntimugatinye abica umubiri ahubwo ntibagire ikindi babatwara Urwandiko rwa mbere rwa Petero 4:14-16 icyakora nubwo mwababazwa bahora gukiranuka mwaba muhiriwe ntimugatinye ibyo babatinyisha kandi ntimugahagarika imitima ahubwo mwubahe Kristo mu mitima yanyu kuko ari we mwami kandi mube mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese wabajije impamvu z'ibyiringiro mufite ariko mufite ubugwaneza mwubaha kandi mufite imitima itabacira urubanza kugira ngo nubwo babasebye batuka ingeso zanyu nziza zo muri Kristo bamware Kristo bwo muri iki gihe uvugwa na benshi ntibugira bene izi ndangagaciro nyamara mu magambo make ngiyi idini y'ukuri kandi umeza cyo ntashimwa n'abantu ahubwo ashimwa n'Imana ushobora kugira ubumenyi bwose mu ijambo ry'Imana dushobora kumenya gusobanura Bibiliya mu Kigiriki mu Kilatini no mu Giheburayo ariko amarembo y'ubwami bw'Imana akaba afunze kuri twe igihe cyose tutaraca bugufi ngo dusobanukirwe n'ibyo umuntu w'Imana agomba kuba yujuje mbese nawe ushaka Imana Zaburi 40:17 ayo magambo kandi aboneka no muri Zaburi 70:5 haranditse abagushaka bose bakwishimire bakunezerere abakunda agakiza kawe bajye bavuga bati uwiteka himbazo
Zaburi ya mirongo inani n'icyenda mirongo itatu n'umunani. Aha ngaha twifuze kandi duharanire kuba abantu b'Imana muri iki gihe kibi, twiringira ingorano tuzahabwa vuba bidatinze mu ijuru hari ubihamye wo kwizera. Ndasaba Imana kuri uyu mugoroba ngo twiyegurire Imana burundu, tube abantu b'Imana, twe gutinya uko ejo bizagenda. Ibyo ngibyo Imana ibifite mu biganza, niyo ifite igihe mu biganza byacyo. Twebwe icyo dufite ni ukwizera no gufata imyanzuro dukiranutse. Icyampa ibyo bikumvikana neza mu mitima yacu, ibyo ndabibasabiye muri uyu mugoroba kandi nanjye mbyisabiye mu izina rya Yesu. Dusenga Imana. Mana nyirijuru n'isi, soko y'ibyiringiro n'amahoro, turagushimye wowe wemeye uko icyigisho nk'iki gitambuka muri uyu mugoroba, kuko urubanza rugiye kugira ku iherezo. Imyanzuro turi gufata uyu mwanya niyo igomba gutuma dukomerezwa mu gitabo cy'ubugingo cyangwa dukurwamo. Uduhe gufata imyanzuro myiza tukwiyegurire burundu. Ibyo ndabyifuza mu mutima wanjye kandi mbyifuriza n'umuntu wese uduteze amatwi mu izina rya Yesu.